ndagusuhuje wowe ukurikiye YouTube channel ndagira ngo uyu munsi tuganire ku kintu kijyanye n'imbabazi ese imbabazi umuntu azitanga te ese ni iki byatuma umuntu atanga imbabazi uko bikwiye ese ari umuntu ukeneye imbabazi n'umuntu uzihabwa hasabwa iki ni nabyo mu buzima bwa buri munsi dukenera kubera yuko imbabazi ni ikintu gisa nk'ikirusha kabisaba yuko abazakana bose bagomba kugira gute bagomba kwitegura kandi bakabishyiramo imbaraga ikintu cya mbere abantu bagomba kumenya ni uko gusaba imbabazi birusha kandi bigasaba uzisaba kwicisha bugufi agomba rero guha agaciro uwazaka ndetse bigasaba yuko amwegera atuje hanyuma akamusaba imbabazi yaciye bugufi icya mbere rero ni uko utamufosi byumvikane umuntu usabwa imbabazi abafite ikibazo gikomeye niyo mpamvu utagomba kumufosi ukaza buhoro ugaca bugufi wamara guca bugufi uwo muntu ukamwaka imbabazi hanyuma nawe akafata umwanya wo kuzitekerezaho umwanya wo gutekereza ku mbabazi ni ngombwa mu buzima bwacu bwa buri munsi ntitukagende twizeye yuko imbabazi zacu zose zirahita zakira kubera iki kubera yuko umuntu usabwa imbabazi aba yarakomeretse umutima iyo yakomeretse rero bisaba yuko natwe tugomba kumwumva tukabanza tukamenya icyo umutima utekereza donc tukamuha umwanya wo kwiyigaho yamara kwiyigaho rero akaduha igisubizo kimunyuze niba utazi imbabazi wifosinga umuntu wimubwira nabi genda wicishe bugufi wemere ikosa wakoze hanyuma umubwire ikiri ku mutima hanyuma ushobore kumva icyo agusubiza icya mbere rero ni uko uwo mwanya twahawe wo gusaba imbabazi tugomba no kuwakira hanyuma tukamenya icyo usabwa imbabazi zacu yakoze reka umuntu abanze arebe ku ikosa wamukoreye icya kabiri ariho umwanya icya gatatu yitekerezeho icya kane afate umwanya wo kwiga ku cyo agiye kugusubiza ese araziguha ese araguha umwanya wo kwiga wo kwisubiraho ese mbirahita bikunda nk'uko wafashe umwanya ukitekerezaho mu gusaba imbabazi niko nawe agomba gufata umwanya akitekerezaho mu kuguha imbabazi iyo duhemukiwe mu mutima duhita twishyiramo umuntu waduhemukiwe tugahita tubona ari umwanzi wacu ariko tugomba gusubira inyuma tukamenya yuko mu buzima bwa buri munsi abantu bose bashobora gucumura umuntu wese ashobora gucikwa umuntu wese ashobora kugwa mu cyaha ari nayo mpamvu rero iyo umuntu yaguye mu cyaha ntabwo uhita umujyaginga nk'umugome n'umugiranabi ahubwo ubanza kumva yuko nawe ari umuntu ushobora gukora ikosa niba rero yashoboye kugwa mu mutego fata umwanya utekereze ko ashobora no kuva muri uwo mutego mufashe mu mugenzi we muhumurize uwakomerekeje ahumurize uwakomeretse hanyuma mugarurane muri muntu mwongere musezerane yuko mutazahemukirana uwafashe intambwe agatera intambwe yo gusaba imbabazi mwakira muhe urugwiro mwereke yuko ukimukunda hanyuma umwumvane umutima ukomeye kuko uramutse ari umutima woroshye wahita uvuga yuko yahemutse gusa bigahita birangirira aho ngaho so ikigaragara rero ni uko imbabazi zikeneye kwihangana kurenza uko tubitekereza urugero nk'umwana ukosereje umubyeyi umubyeyi yiruka impuhwe za kibyeyi akababarira umwana aya ari umuvandimwe uguhemukiye umuvandimwe ukamubabarira ariko si yari inshuti yawe magara yaguhemukiye ubugenzi ute ese uhita ukora reaction zo kwangana nayo ese muhita mutandukana burundu ese uhita ujya mu byawe ese uhita uyica amazi ubigenza ute fata umwanya wige ikintu bita umwanya ni ikintu cy'agaciro mu buzima bwa buri munsi mu bijyanye no kubabarira guha umwanya icyabaye niba umuntu yagukubise bimutunguye niba yakwangirije niba yagututse guha umwanya ibyabaye kugira ngo nyuma y'uwo mwanya uze kubona uko aho uhera muhana musabana cyangwa muhabwa imbabazi kuwagize gute kuwukoreye ikosa cyangwa guhemukira nako utabikoze gutyo wazamukana reaction ufite ugahita ukora reaction cyangwa se nawe ukamwishyura yawe ukubita urushyi nawe
ugahita urumusubiza bikabira baye bibi kurusha uko wari kwitonda hanyuma ukabanza kumva igitekerezo so gutanga umwanya rero ni ibintu by'agaciro mu bijyanye no gusaba no guhabwa imbabazi nawe numva hari ikindi twakongera mu bijyanye no gusaba imbabazi no kuzihabwa waca muri comment hanyuma ukaduhereza idea yawe urakoze.